Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Nyagisozi. Humvikanye inkuru itari nziza, ni inkuru y'incamugongo aho umwana w'umukobwa bamusanze mu giti yimanitse mu kagozi yapfuye. Ibyabereye mu mudugudu wa Rweru mu kagari ka Kirambi mu murenge wa Nyagisozi mu karere ka Nyanza. Ku gicamunsi cyo kuri uyu munsi, amakuru umunyamakuru wa BTN TV yaje kumenya nuko umukobwa yitwa Mukansenge Imana Peresi wari ugeze mu kigero cy'imyaka 19 aho bikekwa ko ngo yaba yiyahuye. Abaturage batuye muri aka gace baganira na BTN TV baravuga ko ngo basanze uyu mukobwa anagana mu kiziriko, ariko ngo mbere yuko abanza kwimanika mu kiziriko, uyu mukobwa ngo yabanje kunywa umuti wa roketi kugira ngo yiyahure. Nyamara ngo abonye byanze biza kurangira yimanitse mu mugozi ariyahura. Kubona umwana w'umukobwa muto cyane w'imyaka mikeya ashobora kwiyambura ubuzima bitewe yenda n'ikibazo yagize, ariko icyo kibazo ntabwo twabashije kukimenya. Ni umuntu afite agahinda ntagire umuntu akaganiriza ngo abeshe kuba yamufasha ku gahinda afite, ashobora gufata umwanzuro utari mwiza akiyahura yenda kubera ko nta muntu wamuganirije. Bavuga ko yagiye byarangiye ngewe ndi ku muhanda nturanye nawe, ariko nyine nari ndyamye sohoka mbona abantu bahagaze ku muhanda bambwira ko yiyahuye. Ye byarambabaje cyane, yari n'umwana wanjye nkunda gutuma. Ariko ikintu cyambabaje nuko ntigeze numva afite ikibazo ngo muganirize. Ntabwo yakundaga kuvuga. Uyu mukobwa birakekwa ko ngo hari umusore utuye muri aka gasantere ngo amuteye inda, nyuma ariko ngo bagerageje gushaka kuyikuramo biranga. Bikaba bikekwa ko ibi ari byo byamuteye kwiyahura. Yise ubyara uyu mukobwa mu gahinda kenshi aganira na BTN TV. Bavuga ko ngo yababaje cyane kubona umwana w'umukobwa rugeze mu kigero nk'iki afata umwanzuro nk'uyu ugayitse maze akiyambura ubuzima. Kuko nta muntu wigeze atongana nawe, yabyutse ajya no gucuruza imineke hano mu isoko acuruza na voka. Ni isuka yanjye. Yego. Ariko nyumva? Nta muntu twigeze dutongana. N'umudamu wanjye ntabwo twigeze dutongana. Cyangwa wenda ngo nsige mvuga ngo bafitanye ikibazo. Yego. Ariko nyumva? Ndagenda ndihingira hano hakurya, ibishingwe byanjye mbirambikamo, ntabwo nigeze mbifute. Ubwo rero nyuma ya saa, aho nahengaga naharangije saa tatu. Ariko nyumva? Ndarangije, umunambwe ati fasha kano gatabire unshyiremo ibishyimbo. Yiyahuye yakinye ngiye kukubwira cy'ingenzi. Yari nageze mu rugo yari asanzwe aryama rwose pe, inzugi akazishyiraho akiryamira, sibyo? Noneho nagenda najya kugabura amatungo kubera ko mfite urugo, ahita ayifata arayijugunya arayimanura arapfundika, isa n'izamutse umugozi wa wanyuma uramanuka ugera hasi ahita apfundika ipfundo rimwe. Ntago ngenzi ko iyo nda yarayifite, twaganiraga ariko ntago narimbize yaratarabimbira. Ariko ikibazo mfite, ikibazo mba numva ngiye ndi kugira, ni ukumva umwana muto nk'uyu nguyu yiyahura nkumva birambaje. Mu baturage baganira na BTN TV bavuga ko ngo iyi nkuru yabaye mu mudugudu wabo yabaye inkuru mbi cyane, ariko bakavuga ko ngo uyu mwanzuro uyu mwana w'umukobwa yafashe wo kwiyahura atari wo, kuko ngo ikibazo cyose yari kugira atari kugikemuza kwiyahura. Aba baturage batuye muri uyu murenge wa Nyagisozi baragira inama abana b'abakobwa kujya bitwararika kugira ngo batishyura mu ngeso nk'izi mbi z'ubusambanyi, ituma bagirwaho ingaruka nk'izi zituma umuntu yiyambura ubuzima ageraho yiheba bikamuviramo no kwiyahura. Kubwira nk'umwana mutoya akaganiriza umubyeyi we akamubwira ikibazo yagira, cyangwa nanjye iwanjye ndamufite yiga muri ese mwa gatatu akanganiriza kuko twe turahugurwa, noneho nkamugira inama niyo ndayayitwita yayibyara nk'abandi. N'abatuye aho urubyiruko bakagombye kubashakira akazi b'abasore, ntibite ku bakobwa gusa bakita no ku bahungu, abo bahungu babatera inda bakabona ubushobozi bwo gutunga abagore kugira ngo nabo bagire ubushobozi bwo gutunga abo bagore nyine nabo ikibazo cyikuba. Umurambo wa nyakwigendera waje kujyanwa mu bitaro by'akarere ka Nyanza. Kuri uyu munsi nibwo baje gushyingura nyakwigendera. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV umurongo wa telefone agerageza kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyagisozi ngo tumubaze byinshi ku by'iyi nkuru, ariko ntiyigeze atwitaba. Yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni. Aha ndi mu karere ka Nyanza, ndi mu murenge wa Nyagisozi, ndi mu ntara y'Amajyepfo.
Muyama nuko mbonye ko abanyarwanda batakaje n'ico basigaye babeshya ari bisambo bitereye aho ngaho ta muntu zongera kunshuka n'ibintu bijyanye kuri tube byose byende n'ufite ubushobozi bwo nafunga tube ukwiraza kurindagiza abanyarwanda. Nuwase Josiane uvuga ko yaje gutungurwa n'ukuntu yaje kwibwa amafaranga ngo yarizeye ko ubuzima bwe bugiye kuba bwahinduka nkuko agiye kuba bisobanura. Yahuye n'ikibazo cy'abateka mutwe bambwira ngo baratubura bagaha umuntu amafaranga muri Musanze, barangiza rero bakakubwira ngo fata ikarito irimo ubusa ushyiremo, ntugire ikintu na kimwe ushyiramo, ushyiremo wenda nk'ibihumbi bitanu inote za bingahe zitandukanye ugashyiramo, warangiza bakakubwira ngo funika ngo baraguha isaha uri bufungurire musangemo amafaranga. We washyizemo angahe bwo wari wizeye ko ibi bintu bari kukubwira ari ukuri? Namwoherereje ibihumbi cumi na bitanu nari nizeye ko ndibona andi mafaranga menshi ampindurira ubuzima. Wabikuye hese? Kuki wowe bagushukura umuntu numva usobanutse ukabyemera? Nabikuye kuri YouTube bavuga yuko uwo muntu atanga amafaranga izo nomero zigomba guhamagarwa agaha abantu amafaranga. Ayo mafaranga nayahombye kandi nari mfite ibindi nagombaga kuyakoresha, nyashora nizeye yuko ndibubona umutungo ntawo mbonye. Akomeza avuga ko akuyemo isomo kuri ibi byamubayeho ndetse akagira n'ubutumwa agenera abandi baturage muri rusange. Ariko umuntu yinjira kuzuza gutya kuri YouTube akabona ibintu agenda yemezamo nakabonye mu ijoro aka kantu kagarutse bwa kabiri. Uhita wemeza uravuga ati reka ubuzima bwanjye ndebe ko bwahinduka. None se abanzi bayabonye abenshi ko baba ari abo muri ibyo bice baba bavuga ngo ukuntu bahinduriwe amateka gutyo babyamamaza kuri YouTube, wenda tukavuga tuti hari igihe Kigali umuntu agwa ku kantu akanga kukabwira undi, ariko mu mujyi duteye reka tugire turebe cyane kubona birimo kwamamazwa cyane. Amazina ye yitwa Nyirabisabo. Erega bishyize hamwe ari nk'abantu nka batatu, ni abagabo babiri n'umugore umwe, ariko abo bagabo bari ukwabo kuko harimo umugabo nahamagaye ngira ngo mubaze niba bakorana. Yumva arambwiye ngo twebwe ngo wakesheje abami babiri ngo none rero ngo mu gihe wakesheje abami babiri ngo ugomba gutanga ikiguzi. Namubaze ndetse abo bami babiri nakesheje ni abahe? Ngiye mbanza kugira ngo yenda hari izindi mpamvu, arambwira ngo wagiye gukoresha ahandi ngo kandi n'ahangaha twakagombye kugukoresha ngo uratanga ikiguzi cy'ibihumbi mirongo itatu. Numvise mbwiye gutyo rero mpita mfatira isirani mpita mubwira nturaze ikiguzi cy'ibihumbi mirongo itatu se kivuze iki? Ngo cy'uko wakesheje abami babiri ngo noneho ngo umuntu agukorere? Ubwo rero urumva ko nimwe akazi k'abantu wenda baba barishyize hamwe, ariko ubwo mudamu nyine asa nk'aho ari ku ruhande gutyo, umwe afite uko arya n'undi ari. Hari n'undi wiyitiriye ngo niba ngo ari Murinda ngo yigire Rwanda, ngo uteze wigire Munyarwanda. Remy Ngabo Nziza, BTN TV. Ni abaturage bamaze igihe bimuwe mu kirwa cya Bushongo cyo mu kiyaga cya Burera mu karere ka Burera, maze baza gutuzwa mu murenge wa Rugarama nanone muri aka karere ka Burera. Bitewe n'uko ubutaka bari batuyemo ari nabwo bwari bubatunze buri muri icyo kirwa bari batuyemo, aba baturage baravuga ko bagorwa no gusubirayo gushaka ibibatunga bya buri munsi, ibintu bavuga ko birimo imvune ndetse n'ibyago byinshi, kuko ngo hari igihe ubwato bakoresha bugira ibibazo maze bakabura uko bambuka, bigatuma hari abakoresha ubwato gakondo bushobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Imibereho iratugoye kubera yuko turya ruko twambutse buri gihe kuko amasambu dufite ari aho mu birwa, kugera rero ngo ubone ibigutunga bisaba kwambuka buri gihe uje gushaka ibyo kurya aho mu birwa, nangwa ugiye no gukora kuko ariho dufite amasambu. Ubu inka zacu tuzahira tuvuye mu birwa, tugahinga tuvuye mu birwa, tukajya tuvuye mu birwa. Uri kumva ko ubuzima hafi ya bwose bushingiye mu birwa kandi twarakuweho. Mese reba nk'ubu kwambuka ni igihumbi, ubona kwambuka ari igihumbi, nk'umuntu utayabonye ntabwo ajagayo, ngo yabonye ni ujagayo. Habwo igihe bumwe tuburaye twabuze ayo kwambukisha tukabura kandi dufite ibyo kurya. Ukuntu bitugora twambuka turushe kugira ngo dushake ibyo kurya twambutse twumva bitubongamiye. Usanga ubwato bugiyemo nk'abantu ijana, ijana na makumyabiri, ku buryo habaye impanuka n'ubundi twibuka abaturage bose bashe. Twambuka bituvunye ku buryo n'abantu baja banashira bari no kurohama. Jewe kuba ntagishoboye guhinga narananiwe, niberaga hano baratubwiye ngo bazatugurira
turategereza turaheba. Kubera kugorwa no kwambuka buri munsi bajya gushakisha ibibatunga mu kirwa bari batuyemo, aba baturage ngo bakomeje gusaba ko bashakira ko bashoramari maze bakabagurira ubwo butaka bw'umukirwa, hanyuma bakagura ubundi bwegereye aho bimuriwe. Gusa ngo hari ubwo bashoramari baboneka maze akarere kakabyanga, hagataho aba baturage bakaba basaba ko bakoroherezwa maze bakabona abashoramari bo kubagurira ubwo butaka bw'umukirwa bari batuyemo. Umushoramari akarere karitambikana kaba kemera ko tugurisha ubutaka bwacyo, baramari araboneka yamara kuboneka kagakintege garagaza ibyangombwa barabifatiriye, nta byangombwa tuhafitiye byose. Tukibaza impamvu umuntu yakomeza kudindizwa n'ubutaka bwe buri kure bataramuha umushoramari wenda ngamugure tugure hano hafa hatwegeye. Cyo ni uko mwadukore ubuvugizi ubutaka bwacu tukamugadushakira bakadushakira abashoramari bakakigura tukagura ubutaka butwegereye, noneho tugahinga ahatwegereye kubyo tutasubira mu mazi nkuko twayakuwemo. Tubonye bashoramari kuko ino hari ubutaka twagura ubutaka butwegereye tukabasha kububyaza umusaruro kandi bitatugoye. Kuko igizo kirambye kuri twe no kugurirwa ubutaka bukatwegera, abageze mu zabukuru bagahinga ubutaka bwabo bubegereye, natwe ubaje twebwe twiteza imbere. Urabona nk'ubu ngubu ibitekerezo dusa nk'undi tutuye mu kiyaga, kuko iteka uhuru utekereza kwambuka nta iterambere wageraho. Icyo twifuza ni uko badushakira abashoramari bakatugurira ubwo butaka, noneho tukaza gushaka ubutaka butwegereye tugateramo ubwatsi ndetse tukaba twagurana amashamba yo kugenda turashakamo n'agakwi ko gucana. Bazadukora ubuvugizi tukigurije kiriya kigwa tubura hatwegereye. Umuyobozi w'akarere ka Burera Madame Mukamana Surine avuga ko iki kibazo bakizi kandi ko barimo gushaka abashoramari bagurira aba baturage ubutaka bwabo batabahenze kugira ngo babone uko bagura ubundi hafi y'aho bimuriwe. Icyo kibazo turakizi, abashoramari turabazana bakagenda bakareba, kandi buriya kugira ngo umuntu agure hari icyo areba, baraza nyine buriya igihe nticyari cyagira ngo babone kuzafata, hari igihe hazaboneka umushoramari uhishimiye akaba yaho. Imiryango 76 niyo yimuwe ivanwa mu kirwa cya Bushongo cyo mu kiyaga cya Burera maze iza gutuzwa mu kagari ka Rurembo umurenge wa Rugarama w'akarere ka Burera. Kugeza ubu ngo bakaba bamaze imyaka isaga 5 bimuwe muri icyo kirwa, ariko baracyagorwa no gukora ingendo za buri munsi bambuka amazi bajya gushaka ibibatunga mu masambu basize mu kirwa bari batuyemo, ibintu bavuga ko bitoroshye na gato kuko ngo birimo imvune ndetse ngo bikaba bishobora no gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Gaston Nirembere, BTN TV.